twese rwose turabizi neza ko iyo tariki 7 Mata zigeze hari umunsi ubaho. Ni umunsi wo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994. Twese turabizi neza rwose, byarashobokaga rwose ko abahutu n'abatutsi bashoboraga kumenyekana, ariko twebwe twari twunze ubumwe, twari inyange. Ni inkuru bakunze ba Soma Rwanda TV ngiye kubagezaho iki gitondo. Ni inkuru ngiye gukesha Kigali Today. Ndabashimira rwose muba mwabashije kwandika neza. Njyewe ni Steven Rwanda, ni channel yanyu yitwa Soma Rwanda TV. Banza urebe ko wakoze subscribe maze dukomeze twiyumvire inkuru. Ni inkuru y'umunsi rwose udakwiye gucikwa. Niba ukunda ibiganiro byanjye ugiye gutega amatwi maze twirebere. Njyewe niteguye kubasomera neza cyane rwose. Inyange mwese murazizi. Aba ni abana tugiye kureba uko byari byifashe icyo gihe. Abari abanyeshuri mu mwaka wa 5 wo ndetse n'uwa 6, ndabisubiramo neza rwose. Abari abanyeshuri mu mwaka wa 5 n'uwa 6 barokotse igitero abacengezi bagabye ku ishuri ryisumbuye rya Nyange. Bagaragaje ko icyo gihe iby'amoko bari babizi rwose, bari babizi kandi ko abahutu n'abatutsi bashoboraga kumenyekana, ariko bahitamo kunga ubumwe. Ngira ngo iyo nkuru mwese murayizi neza, ndagira ngo nyibibutse kubera ko turi hafi kujya mu bihe byo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi. Umwe muri izo ntwari yabigarutseho mu buhamya yatanze mu kwizihiza ubutwari bw'abanyeshuri b'Inyange bibuka icyo gitero cyabaye ku wa 18 Werurwe 1997. Ngira ngo murabizi neza ko ejo cyangwa se uyu munsi turiho ni tariki 18 Werurwe, bivuze ngo ni umunsi wo kwibuka aba bana. Reka turebe ese byari byifashe bite icyo gihe. Ni umunsi wo guha agaciro ubwitange buhebuje n'umutima ukomeye byaranze abanyeshuri bigaga Inyange. Icyo gihe hari muri komine Kivumu muri perefegitura ya Kibuye rwose, ngira ngo murabyumva neza. Aba banyeshuri b'uwa 5 n'uwa 6 abariho n'abitabye Imana bose turaje turebe icyo babashije kuba bavuga. Bashyizwe mu cyiciro cy'intwari z'Imena. Reka mbisubiremo neza. Aba banyeshuri b'uwa 5 n'uwa 6 abariho n'abitabye Imana bashyizwe mu cyiciro cy'intwari z'Imena kubera ibikorwa by'indashyikirwa bakoze ubwo bangaga kwitandukanya nyuma y'uko bari babitegetswe n'abacengezi kugira ngo bice abo bashakaga, maze barangije bishyira hamwe, bicirwa hamwe rwose. Reka turebe uko byagenze. Mu by'ukuri ni inkuru udakwiye gucikwa. Bikaviramo bamwe kuhasiga ubuzima, abandi barakomereka ndetse bakurizamwo n'ubumuga. Ngira ngo ni inkuru mudakwiye gucikwa. Ibi ngibi byabaye ku tariki 18 Werurwe 1997. Ngira ngo nkuko mureba hasi aho ngaho ndi kubereka amafoto, ndi kubereka amakayi, ndi kubereka intebe, bivuze ngo ibi ngibi byabereye mu kigo cy'amashuri. Aloise Kayiranga wigaga mu wa 6 by'umwihariko mu ishuri abacengezi bahereyemwo bakicamwo abanyeshuri. Abavuga ko nubwo iby'amoko bari babizi icyo gihe, ariko bari bakundanye rwose. Burya ntabwo amoko yakabaye kuba dutandukanye cyangwa se ngatume twicana ngo tumarane, ahubwo dukwiye gufata ayo moko tukayahuriza hamwe maze tukihuza tugatera imbere. Turi abanyarwanda mbibibutsa. Njyewe ni Steven Rwanda, channel yanyu ni Soma Rwanda TV. Niyo mpamvu nayibahaye Banyarwanda kugira ngo mujye mukomeza mukurikirana iby'iwacu Rwanda. Iby'amahanga nabyo tuzajya tubibagezaho, ariko iby'ingenzi ni ukumenya umuco wacu nk'Abanyarwanda. Twari dukundanye rwose, n'iby'amoko ntabwo twari tubizi. Yewe nawe Bahutu n'Abatutsi bashoboraga kumenyekana kuko hari imiryango imwe n'imwe yari itangiye kuza gufasha abantu barokotse jenoside ku buryo bari bazwi. Ni ukuvuga ngo Abahutu n'Abatutsi twari tuziranye ubwacu, ntabwo rero ari ngombwa ko twari kwivangura. Yungamwo ati, bibutsa ko aya ni amagambo ari kuvugwa n'umuntu warokotse iki gitero cy'ubwicanyi cyabereye hariya ikavamo. Bariya abantu bapfuye batubereye urumuri rukomeye cyane rwose, n'intangiriro yo kugira ngo twunge ubumwe.
Chantal uyu nguyu nawe yagize icyo abivugaho. Chantal uyu nguyu ni umwe mu barashwe imbere y'abandi rwose, yararashwe neza neza. Chantal twaramukundaga cyane, yari umukobwa utuje koko, izina ni ryo muntu, koko yari muja w'amahoro. Niyo mazina ye y'uyu mukobwa wabashije kuba yaraswa mbere y'abandi bose, uw'amahoro cyangwa se muja w'amahoro Chantal, niryo zina. Yari umukobwa mwiza kandi utuje, izina ni ryo muntu kuko yari muja w'amahoro. Mu kumurasa ntabwo byaduteye ubwoba bwo kuvuga ngo reka twemere twitandukanye, ahubwo byatumye muri twe twumva ikintu cy'igishyitsi, tuvuga tuti n'uwashaka yapfa, kuko na bagenzi bacu bari bishimye rwose. Kubera iki se twebwe twatinya gupfa kandi muja w'amahoro Chantal nawe bamwishe? Mbibutsa ko ni amakuru ndi gukesha igihe, ni amakuru ndi gukesha Kigali Today, ntabwo ari igihe. Umunyamabanga cyangwa se umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'uburezi Claudette Irere wari umushyitsi mukuru muri uyu muhango, avuga ko uyu munsi abanyeshuri nta rwitwazo bafite rwo kudaharanira ubunyarwanda cyangwa se kuba umunyarwanda. Gira ngo niba uri umunyeshuri rwose urareba iyo shusho, ni abanyeshuri beza cyane bambaye uniform nziza ya kaki n'ishati y'umweru na karuvati nziza, batebeje barasa neza, n'abana b'u Rwanda rwose. Ati abanyeshuri b'icyo gihe, mbibutsa ibingibi byavuzwe na Claudette nababwiye ko ari umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'uburezi. Claudette Irere niuze kubyibagirwa rwose, yakomeje agira ati abanyeshuri b'icyo gihe bari bavuye mu bihe bikomeye, buri wese yashoboraga kurwanira gukiza amagara ye, ariko barahagarara rwose baravuga bati turi abanyarwanda. Abanyeshuri b'uyu munsi rero nta rwitwazo na rumwe bafite rwo kudaharanira ubunyarwanda cyangwa se kwitwa abanyarwanda. bariya abatabarutse bazize ko bavuze ko ari abanyarwanda. Ab'uyu munsi rero nta kindi bigishijwe, nta kindi bari cyo uretse kuba ari abanyarwanda. Bivuze ngo ni isomo rero rikomeye, n'igihe byaba bimeze bite cyangwa se uko byaba bimeze rwose, banyarwandakazi mugomba guharanira ubunyarwanda. Abiga mu ishuri ryisumbuye ry'Inyange cyangwa se rya Nyange uyu munsi nabo bavuga ko ibikorwa by'ubutwari byakozwe n'ababanjirije bibaha umukoro wo gusigasira ubumwe bw'abanyarwanda. Bakunze basoma Rwanda, njyewe ni Steven Rwanda, igihugu cyacu ni u Rwanda, turi abanyarwanda, tugomba guharanira rero ubumwe bw'abanyarwanda. Uwacamwo igico ashaka kuturwanya cyangwa se ashaka kudusubiza aho twavuye, tukamushyira hasi, byaba ngombwa tukamufunga, kubera ko gereza zirahari, polisi irahari, igisirikare kirahari, n'umuyobozi wacu arahari. Nicyo ashinzwe rwose ni ukuturinda. Julia Tania Akayesu, uyu nguyu ninde? Uyu wiga mu mwaka wa 6 yagize ati bivuze ngo uyu ni umunyeshuri, twebwe ntabwo tubizi ko byabayeho, tubyumva mu mateka, ariko biduha umukoro w'uko tugomba kugendera, tutagomba kugendera ku moko ngo tugere naho tubiba amacakubiri. Uyu ni umwana witwa Julia Tania, yavuze ko rwose amateka ntabwo bayazi, nta n'ibyo babonye, ariko bibaha umukoro rwose wo kutita ku moko, maze bagaca icyo bita amacakubiri. Ubwo abacengezi bagabaga igitero ku ishuri ryisumbuye ry'Inyange, byari tariki 18 Werurwe umwaka w'1997, bane mu bari abanyeshuri icyo gihe bahise bahasiga ubuzima. Kugeza ubu abakiriho bakaba ari 35. Yo, ni inkuru rwose, ni inkuru nziza cyane nari ndimo kubagezaho. Ngira ngo ngo murayabona, ni amafoto, murabona ko hari abayobozi batandukanye, hari abanyeshuri batandukanye, ura ni minisitiri w'uburezi, ngira ngo muramureba rwose. Ziriya ni indabyo, bagiye kwibuka abana bo ku Nyange banze kwitandukanya. Bibutsa ko niba uri umunyarwanda, ikintu ugomba kumenya, ntabwo rwose amoko ari ikintu cyiza ngo rero mugenzi wawe ngo umuhore ko ari umututsi cyangwa se ari umuhutu, kubera ko ibyo bintu twarabiciye ntabwo bigikora, nubwo kera byahozeho. Ariko uyu munsi rwose turashimira nyakubahwa Perezida Paul Kagame wabashije kuba yaturwanirira maze akatwunga tukaba bamwe. Uyu nguyu ni minisitiri w'uburezi, nk'uko nabivuze, ni minisitiri, nabivuze hejuru, uraza gusubiramo ubyumve neza.
mbikesha Kigali Today. Aya ni amafoto ndagenda nyabagezaho mbereka umwe ku wundi. Aba ni abanyeshuri, ni abana rwose beza cyane, abana bambaye uturinete, abana bambaye amasogisi y'umweru, bambaye inkweto z'umukara. Ngira ngo nakwibutsa abayobozi mu bigo ko bagomba gushishikariza abana kwambara inkweto z'umukara ndetse n'amasogisi y'umweru, byaba ngombwa bakambara bagatebeza, bakambara karuvati, maze bagasa neza, bakabogoshesha. Rero niba uri umuyobozi w'ikigo runaka, si ngombwa ngo nkuvuge, tangira wite ku isuku, kubera ko isuku ni kimwe mu biranga ibigo by'amashuri hano mu Rwanda. Njyewe ni Steven Rwanda, nari ndimo mbagezaho inkuru nziza cyane. Ni inkuru mbibutsa ko mu minsi iri imbere tugiye kwinjira mu bihe byo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi. Niba uri umunyarwanda rero, ndagushishikariza rwose kuzitabira cyangwa se kuzumva bimwe mu biganiro bizajya bica ku maradiyo ndetse na channel yanyu ya Soma Rwanda TV. Ni channel nziza cyane nabakoreye kubera ko muri abanyarwanda. Njyewe ni Steven Rwanda, ndabakunda, Imana ikomeze ibandindire rwose. Ndaje mbagezeho amakuru atandukanye, nicyo mmabereye kandi ndabakunda.